Kuri uyu wa kabiri mu cyumba cy'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite, Minisitiri w'ibidukikije yatanze ibisubizo mu magambo ku bibazo byagaragaye mu myanzuro y'inteko rusange yo kuwa 28 z'ukwa kabiri 2019 kuri raporo y'ingendo z'abadepite bose mu gihugu zabaye muri Mutarama na Gashyantare 2019 mu rwego rwo kugenzura ishyirwa mu bikorwa rya zimwe muri gahunda zigamije guteza imbere abaturage no kubakura mu bukene. Ku kibazo cy'amafaranga 30,000 yakomeje kwinubirwa n'abaturage atangwa mu ihererekanwa ry'ubutaka hatitawe ku ngano y'ubutaka bugurishijwe, Dr Mujawamariya Jeanne d'Arc, Minisitiri w'ibidukikije, yatangaje ko Minisiteri ifatanije n'izindi nzego barimo kubyiga nubwo iki gisubizo yatanze kitanyuza abadepite. Ibiri kuganirwaho nuko Minisiteri y'ibidukikije ifatanyije n'izindi nzego yateguye imbanzirizamushinga ku biciro bishya by'ihererekanya ry'ubutaka, bikaba biteganyijwe kwemezwa nyuma yo kuganirwaho n'inzego bireba zose ku buryo byakorohereza abagana serivisi y'ihererekanya ry'ubutaka aho waba uri hose mu gihugu. Uretse kandi ibi biri kuganirwaho n'inzego, hari no kubakwa registre y'ubutaka izafasha gutanga ibyangombwa mu buryo bw'ikoranabuhanga hadakoreshejwe impapuro, bityo igiciro cya ruriya rupapuro rwajyaga rutangwa cy'ibihumbi 5 kikaba kizavaho. Igiciro cya serivisi kizagabanuka nk'uko bigaragara, kandi hazageragezwa iryo koranabuhanga mu minsi ya vuba. Mu mpera z'umwaka tuzarigerageza mu karere ka Gasabo. Dr Mujawamariya Jeanne d'Arc kandi yagarutse ku gisubizo Minisiteri ayoboye iri gushakira ikibazo cy'amazi aturuka mu misozi akangiriza abaturage, haba kubasenyera ndetse no kubangiriza ibyabo. Gusa abadepite nabo bagaragaje ko batanyuzwe n'iki gisubizo, aho basabye ko byakomeza kwigwana ubushishozi hagashaka umuti urambye. Ku kibazo cy'ingamba zihari zo gukemura ikibazo cy'amazi menshi aturuka mu misozi akangiza ibikorwa remezo n'imitungo y'abaturage, Nyakubahwa Presidente, banyakubahwa Vice President, banyakubahwa abadepite, amazi menshi aturuka mu misozi akomoka ku mvura igwa, amazi ntabashe kwinjira mu butaka uko bikwiye nk'uko tubyifuza, ahubwo agatera isuri, agakora imyuzi garizi cyangwa ravine mu ndimi z'amahanga. Gahunda yo kubungabunga ibyogogo igamije kongerera ubutaka ububasha bwo gufata aya mazi. Iyo gahunda rero ikaba iri ikorwa hacukurwa imirwanyasuri, hubakwa amaterasi, haterwa amashyamba ndetse n'ibiti bivangwa n'imyaka. Urugero natanga kwa gahunda yo kubungabunga ibyogogo, navuga nk'icyogogo cya Secoko muri Ngororero, icyogogo cya Sebeya muri Rubavu, ndetse n'umushinga wa Green Gicumbi ufata icyogogo cy'Umuvumba. Mu minsi ishize abaturage baturiye ibirunga bumvikanye mu itangazamakuru bataka kwangirizwa n'amazi aturuka mu birunga. Minisitiri akaba yatangaje ko iki kibazo bagikoreye inyigo ndetse anagaruka ku mishinga iriho yo kurinda aba baturage aya mazi n'ingaruka zayo, aho yatangaje ko mu karere ka Burera nibura abaturage bahaturiye barinzwe aya mazi ku kigero cya 80%. Umushinga wo gukemura ikibazo cy'amazi aturuka mu birunga n'indi migezi uteganyijwe muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 NST1. Inyigo y'uburyo imyuzure iterwa n'aya mazi yakwirindwa yararangiye, ndetse imirimo yo gutunganya no kubungabunga imyuzi iva mu birunga yaratangiye nk'uko nabikomojeho mu kibazo cyabanje. Umusaruro uwo mushinga uri gutanga uratugaragariza yuko iki kibazo kizakemuka burundu. Mu karere ka Musanze uwo mushinga ugeze kuri 80%, igice cyawo cya mbere hakaba hari kubakwa imyuzi 3. Mu karere ka Burera umushinga ugeze kuri 85%, harubakwa imyuzi 3, umwuzi wa Muhabura, Mbandana na Nyarubandi.
tukaba turi kwagura imiyoboro y'ayo mazi, ibiraro binyuraho bikaba byararangiye, ibizenga 2 nabyo byararangiye. Imikoreshereze y'ibishanga nayo ni kimwe mu bibazo abadepite basabye minisitiri gushyiramo imbaraga, nabyo bigakemuka ngo kuko mu ngendo aba badepite bakoze basanze harimo ibibazo bikomeye, harimo kutubahiriza ibipimo ngenderwaho byashyizweho ndetse n'utujagari mu bikorwa bikorerwa mu bishanga bitandukanye. Ibarushimwe Bihoyiki Keve Christian, BTN TV, mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda.